kiri rungu warakunzwe ninure kuva nyigukunda niwija zundusha igiye tumaranye wanyeretse ubupfura by'urwoza buri munsi nzarusiga amavuta nzabagarira urukundo nawe ujye uruvomera ngwino murimbo wanjye wisangira amavure abakubuza inzira bakeme wikomereze rubera rwabakubyaye wisangira ingeri yawe gahora n'ubupfura uzambera uruhimbi shuti nzakubera icyansi nunabona haga ntuzigere uturaga iyo ugize ujya iyo nakubona byose ndukubita amaso narukubonamo dushimiri yaduhuje yahuje iyo mitima nzarurinda byose icyana kizarubura yemeye ko wowe Imana iramwunda Liliane umugore
tukazaba nuko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko y'Ubukwe mu Rwanda abiteganya. Yewe Imana irangurire yane maze kumva icyo amategeko ategeka bashyingiranwe nemeye n'agahato ko wowe kwizera Dieudonné mbere umugabo ukazaba nuko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda Kwizera Dieudonné menye ko Imana irankundariye yane imbere y'umugore kandi musezeranije ko nazaguhemukira mu mibereho yanjye mu mahoro no mu makuba waba muzima cyangwa urwaye mu buryo nzagukunda ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugera ku mwaka. Joy, my love, and the young, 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 and the young